Kabakurwina ntikazasibangane, rwuba ruteye rubagariye. Noneho kiriya kigore n'umukobwa wayo ni impamo y'Imana ya Mungu, ntabwo byongera kundarira mu rugo. Gasuzuguro gusa, kajojoba inda. Nubwo aba yarakabyaye mu buraya, nako kazambana indaya mu rugo rwanjye, gatuma nyina nsuzugura, akansuzugurana nako. Sha. Hazajya hagira umuntu ubashuka. Dore abantu b'iki gihe ntabwo bakiri beza. Umuntu wese asigaye akora ikintu yifitiye inyungu ze, hari icyo ashaka kugeraho. Urubyiruko rwo muri iyi minsi rwarapfuye. None bana banjye, bagiriye inama, muzajya mwicunga, murebe abo mugendana nabo. Inshuti nziza ntabwo upfa kuzibona. None rero uwo mugendanye nawe muzajya mureba imico ye n'imyitwarire ye, ntimukazajya mupfa kugenda. Si byo? Wari bana? Wambona inshuti zipfuye se? Ikirirwa kiza hano ni icyahehe? Ubwo uraje. Nje hehe? Urazi hari icyo abaye? N'ubundi ni uko nguko, ntabwo ushobora kubona amakosa yawe. Nicyo kibazo abana bo muri iyi minsi mujya mugira. Oya mama, uriya ntacyo abaye, nawe ntugakabye. Imico ye, ngaho ndebera biriya bikabutura aba yambaye, wowe wagira ngo harimo umuntu. Biriya ni ibigezweho, ariko ntabwo ari ikirara. Kubera iki wowe utabyambara? Ese ko ndi umukobwa napfa? Wapoketa gupoketa kiriya gikabutura, uba wagira ngo kirimo ibintu washyizemo imbere. Nta kintu bitwaye ariko. Nawe uramushyigikiye. Ngo harahirwa uwaruteye n'uwarubagaye. Ariko noneho umva, noneho uriya mugore na ka gakobwa ke, umva, ntabwo bandarira mu rugo ngo bazi yuko nabyibagiwe wenda ro. Ko mudakingura, ndukuzaho umugeri cyangwa mugabo mwiza, mugabo mwiza, wanyise ibyo wanyitaga ku manywa, uruzi ko nabyibagiwe rero. None se nkwita iki? Mugabo mwiza, mugabo mwiza, mwongere munteranire n'umukobwa wawe. Ubu se mumanza inshuro zingahe? Maze umwanya ungana iki hano? None se wagiye winjira? Rero ugiye kujya mundaza hanze ku nzu yanjye. Ninde wakurashije? Ndakubwiye ngo uyu munsi noneho ntabwo bishoboka. Nimugende nimwirukanka vuba. Ajya mutazajyana umutindi cyangwa nzoga amabasi yanjye, byose bijyane. Yesu! Ntabwo muharara, dore ishwi ese mwazanye si ibyo. Mugende mwihute muve mu rugo, agere ishwi mutanagaruka, nta soni. Rwose urabona aho ibintu bigeze, sibyo? Wihangane. Uyu mugabo ashobora kuba asambana, ugize ngo ashobora kuba asambana. N'uyu nguyu ni we. Wihangane, igihe nyine, igihe uzumva unkumbura aba aricyo uzaza. Ejo nagukumbura. Ejo wankumbura? Unkumbura gute? Ese umuntu wakumbura? Kano nako gatangiye Ese kunyibara. nuwaye? Sinabwo. Kandi uwo mukobwa azagukoraho. Ntabwo azankora, kuko n'ubundi atuye yarankozeho. Jya kuvoma amazi nitekere. Kugira ute? Ese ubundi uzi ibyabaye hano? Uzi ko mama bamwirukanye? Eh? Ni? Mama bagize ute? Ari bugaruke. Garagaruka, wenda ubwo afite icyo yibagiwe. Na bya bindi n'aka gakobwa kandi bakirukanye nako. Bamwirukanye nyine, jya kuvoma aho rwabereye urugoryi. Urishimye kuba birukanye mama wawe? Oya, ka gakobwa kari karanzengere, kajya gatuma nirira. Reka da. Ya byadanje ahubwo. Urya ryari mu kabari? Ugendere mwana, reka uriya. Ubanguka ujye kuvoma. Ntaho njya. Niba ujya kuvoma uvome. Wakigwa bitavoma cyose byose. Kubona njye niba ujye kuvoma. Ii. Nawe merekeza nita. Ko njye kuvoma, uvome cyangwa ubyihore, cyangwa ubwire papa ajya Merekeza kuyazana. nitahire. Ntabwo muberanye, ubimenye. N'undi najyaga mbibona ko aribo bagutesha umutwe. Humura, uzabaho neza. Ndabaho gute mama da? Humura rwose, wowe se ntumaze kumenya guteka? Ngiye kujya nkugurira. Ariko se mama? Oya, mwihorere, ngiye kujya nkugurira amagi, uteke umureti urye. Cya gikobwa cye cyanagucura, urabona ko ukuntu cyaryaga ariko. Mbese urwo ruracyahiriye? Cyagucuraganya igisaza cyawe, ahubwo se cyo nta no kumenya ibyabaye. Urumva, ukibwire yuko bari banzengeje, bari batangiye no kunkubita, urumva? Papa, nawe urakabije. Basi iyo wirukana uriya mukobwa we wenyine. Ariko ubushize ntabwo wibuka ukuntu bamutse bendaga kumfatanya bakankubita? Uriya mugore yari gusiga agufata nabi kubera ko twari Mbese twirukanye kiriya umukobwa gikobwa we. ukijyana mu cyaro iwabo, mama ukamureka. Oya, bose agasuzuguro ni kamwe. N'ubundi yajya yiba ibyakagutunze akabigishyira, akiba akabigishyira. Niyo mpamvu nakirukanye. Papa, wanasinze. Humura, ndajya. Oya, humura mwana, ndajya nawe musore. Ndaza kukugura amata wose, sibyo? Humura rwose. Noneho ugende urebe cya gisaza cyawe, ukibyutse, muze mbahe amafaranga mujye guhaha muteke, sibyo? Humura rwose, nta kibazo uzagira. Njyewe ahubwo ngiye kuba niryamiye. Kiriya se cyo kiri bumfashe iki? Ko kiba cyaraye mu mayoga gusa. Umukobwa ni mwiza, si ukumeneka, aramanyuka. Uyu mugabo ashobora kuba asambana. Ugize ngo iki? Ashobora kuba asambana. Agakobwa nako aho ngaho kamereye nabi. Uburaya ugira buzagukora. Ubuki? Uburaya. Ntabwo rwose wari ugishingaraje mu muryango. Ashinge mu biti. Ubu ngubu uri aho ngaho, ubu uracyandindiriye ngo ninde njye kuvoma? Ujye kuvoma, nutajya kuvoma nta biryo. Uvome cyangwa uvome ibiro, njye ntabwo njyayo. Hehe. Amabyiga. Ariko ubundi ngo murimo murafite. Kirimo kwanga kujya kuvoma, cyakura. Niko wowe ngo ngwiki? Karimo kanya ngo njye kuvoma. None ibyo akubwira ntabwo ari byo. Kuva mu gitondo uhereye kugeza Arajya saa guhaha ibyo aza kugutekera, azafa ahaha ibirayi ateke, ahata ateke, wowe ushingara gukora iki? Njya kangahe hano muri uru rugo? Nakubwiye ngo fata kandi ujye kuvoma vuba vuba. Nutayazana noneho urebe aho urara. Nutayazana urebe aho ntungarukiye mu rugo. Kandi urananiye, urananiye. Ubundi wazarwirukanye na rwo. Bya ni ukwirirwa unywa amayoga ugira iki? Nyoka zantesha umutwe. Nacyo kintesha umutwe, si wowe mfura mfite kintesha umutwe, kigize ikirara. Nzongera mbona uzana n'abakobwa. Uriya mukobwa mwasohokanye yari yaje Wowe kundeba. ko wazanye mama, ntabwo wamwirukanye. Umva, ndakubwiye ngo Ushatse mu rugo. Nushaka kuzana abakobwa hano, uzagenda utumuke. Dore hariya, dore ikibanza ngiki, uzubakemo nawe inzu yawe. Nari ngizeho. N'ubundi uranakuze, ntabwo uri uwo kubana n'ababyeyi bawe. Fata vuba kandi ugende ujye Naho kuvoma. njye nanjye nikajye nanjye akajya. Ndakubwiye ngo noneho umva, noneho umva. Kandi rero ndakubwiye ngo noneho umva, genda uhahe natajya kuvoma. Kwanjye. Ntugire Njye ibiryo. naho nanjye ntabwo Nta biryo uri bubone. Mubyihorere. Dore yahereye. Ehe. Kandi rurashonje, inzara yenda kukwica va. Ugasagoye. Ujye kuvoma. Jesus! Jesus!